Abakurikiye hari ibyabanjije mushobora kubibona kuri YouTube nasharinze link ushobora kubibonaho muri iki gihe kugira ngo in case kuko iyi mfashanyigisho iramara igihe cyangwa se imaze igihe kubera yuko ifite intambwe 13 tugeze ku ntambwe ya 8. Intambwe ya 8 turimo turiga umwanya wo guhura n'Imana umunsi ku munsi, kuva twahereye ku ntambwe ya mbere ibijyanye n'agakiza, ibijyanye na assurance of salvation, security of salvation, twize ibijyanye no gusenga no kwatura ibyaha n'ibindi byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima bw'ibanze bw'umukristo. Twatangiye online turi kuri step ya 6 ivuga ibijyanye n'ibyanditswe byera, uko Imana ivugana natwe mu byanditswe byera, twiga ndetse na autorité y'ibyanditswe byera. Tugera kuri step ya 7 ibijyanye no gusenga, uko tuvugana n'Imana binyuze mu gusenga. Step ya 8 rero yasaga naho ibihuza byose, noneho ko impamvu ari ngombwa kugira devotional time cyangwa se umwanya wihariye wo kwiharira wo kusabana n'Imana umunsi ku munsi, nicyo bise guhura n'Imana buri munsi. Harimo rero ibintu byinshi twabonye tugomba gukora. Twabonye ko guhura n'Imana, gukira umwanya wihariye wo gusabana n'Imana ari ikintu cy'ingenzi cyane, ari necessity. Twarabyemeranyijeho mu materano yabanje, ndetse tubona n'umumaro wabyo, tubona n'ibyo tugomba gukora muri uwo mwanya. Ubushize niho twabonye gutegura umutima, attitude umuntu agomba kuba afite, uko dusoma ijambo ry'Imana, gukora meditation no kwiga ku ijambo ry'Imana. Tunabona yuko nk'uko imfashanyigisho ibivuga, ashobora gufata umwanya wo gusoma wenda igice gitoya cyangwa chapitre imwe ku munsi, cyangwa se kurusha uko wasoma ibintu byinshi, ariko ushobora gusoma ikintu kimwe ahubwo ukarushaho kugisesengura no kugitekereza. Ndumva ejo twarasoreje kuri aspect kakantu twajaga dukora ajyanye n'uburyo ushobora gusesenguramo icyanditswe. Buri ntambwe rero igira icyanditswe cyo gufata mu mutwe. Intambwe duherukamo ya 7 yari ifite icyanditswe twafashe mu mutwe, cyari mu Bafilipi ibice 4:6. Ndumva twese twaragifashe ejo, kivuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima, nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo. Kumemoriza verse z'ingenzi zijyanye na buri mutwe twigaho ni ibintu bya ngombwa cyane, bituma mu mutwe wacu tugira kandi kantu dushyiramo, noneho bya bindi byari byuzuyemo bya COVID-19 n'abindi byose bitagize bikasa naho bibishije ijambo ry'Imana. Kuri iki gice rero tugezeho, ibyo twiza byose ejo kuwa 3 no kuwa mbere, urebye bikubiye cyane cyane mu cyanditswe kiri muri Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8. Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8, dushaka kuhasoma afite Bibiliya, ariko kandi n'umuntu utayifite nanjye hano ndakibona icyo cyanditswe. Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8, twarahasomye ariko ntabwo twari twagafashe umwanya wo kumemoriza iyo verse. So ndumva rero twafata akanya gato ko kuyimemorizaho. Ndabizi wenda n'ejo dushobora kongera tukayisomaho, ko abantu benshi bashobora kudafata mu mutwe uyu murongo icyarimwe, ariko tuyisomye n'ejo tukayisubiramo, ntekereza yuko bishobora kudufasha kuyifata mu mutwe. Reka rero tuyisome, noneho tugerageze kureba ko twayimemoriza. Aravuga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ni amagambo Imana yabwiye Yosuwa. Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8, imbwira ko Mose amaze gupfa. Ubu rero noneho ari we ugiye gukomeza izo nshingano, imubwira kuko yabanye na Mose ariko izabana nawe. Ageze rero ku gice cya 8, igice cya mbere umurongo wa 8, hari instruction yamuhaye cyangwa se guidance. Amubwira ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niba uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Twagize umwanya wo kurisesengura, ariko natwe tugira umwanya wo kurifata mu mutwe. Nakongera nkasubiramo, biri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro,
kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Twagerageza kubicamo ibice bibiri kugira ngo tubone uko turifata neza. Igice cya mbere twahera kuri ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Twarekera aho ngaho. Noneho ahandi tukaza kuvuga kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Twasubiramo agace ka mbere kugeza ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Twagerageza ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Twasubiramo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Ndumva koroshye. Noneho yabana screen share tukabifata. Twagiye ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Twasubiramo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Nizere ko ntari off track. Dusubiremo nanone ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Hanyuma ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Sinzi ko twese twagafasha ko ngaho. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Noneho twajya ku gace ka kabiri. Agace ka kabiri karavuga ngo, I can sharing a screen. Aravuga ngo kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Twasubiramo nanone tuhareba, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Twasubiramo, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Dusubiremo, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, nibwo uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Hanyuma, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Twasubiramo nanone tutahareba, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose biriho, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose ririho byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Noneho twasubiramo yose icyarimwe tugasoza. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Irindi rimwe, ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Rero uko mvuga namwe ariko mujya muvuga, kubera ko ntabwo byakugora kubifata mu mutwe utabivuga mu kanwa kawe. Tugerageze tutareba. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza
ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose nibwo uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Hanyuma ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Hari umuntu ushaka kugerageza kubivuga just ushaka kureciting icyo cyanditswe ashyireho microphone then avuge, nta kintu bitwaye niba waba utarabifata mu mutwe, biradufasha natwe. Ninde ushaka kugerageza? Eza agiye kugerageza. Okay. Yes, ashimwe. Amen. Aro beta to fish. Sorry? Okay, Mama is talking on this. Yes, ashimwe. Amen, amen, Mama Joshua. Yoshua igice cya mbere umurongo wa 8 haravuga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubitekereza kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditsemo byose, nibwo uzahirwa mu nzira zawe ugashobozwa byose. Amen. Amen. Ukabashishwa byose. Thank you very much. Harundi? Providence. Yes, ashimwe. Amen. Yoshua igice cya mbere umurongo wa 8 haravuga ngo biri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubashishwe, kugira ngo ubone uko kugira ngo ukunde ukurikize ibirimo ibyanditswemo byose. Wakongera ugasubiramo network yacikaga. Wasubiramo network yari irimo icika. Okay. Yoshua igice cya mbere umurongo wa 8 ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ukurikize ibyanditswemo byose nibwo uzahirwa mu nzira zawe ukabashwa byose. Amen. Amen. Hari undi ushaka kugerageza? Murakoze cyane Provi na Mama Joshua. Hari undi? Kipese. Okay. So, twakomeza. Wenda dushobora kongera kwisubiramo tuyireba noneho uko n'ejo tuzashobora kongera kurebaho mbere yuko dutangira step ya 9. Tukayisoma yose, ariko iyi varise tugomba kuyifata uko byagenda kose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Amen. So, reka dukomeze rero. Sinzi niba hari ikibazo cyangwa igitekerezo ku byo twize ejo bundi kwa gatatu no kuwa mbere kibaye gihari, wenda cyaba kitarasobanutse cyangwa se nyuma y'uko umuntu yagiye gutekereza yumva ashaka ko dusharinga ntiyatubwira. Yaba ari ntacyo noneho tugakomeza nuko
iyi mfashanyigisho imeze uyu munsi. Umuntu ashaka kuvuga ashobora kuzamura ikiganza cyangwa se yaba bimuvuna akashyiraho just akakuraho mikoro gusa birahagije. I presume ko ntawe. Ibyo twize rero ubushize twarimo tureba ngo ni ibiki bigomba igihe ufashe umwanya wo kwiherera n'Imana, wo gusabana n'Imana. Twabonye ko bibaye byiza iyi devotion time yaba mu gitondo. Twabonye n'ibyanditswe bimwe biduha ingero z'abantu bakundaga gukoresha umwanya mu gitondo cyane kurusha umwanya wo hagati mu munsi, ariko ku muntu bidashoboka kubera akazi cyangwa izindi mpamvu, nta byamubuza ko yasetinga n'undi mwanya sorongazi azabasha kuwubahiriza. Ariko bibaye byiza mu gitondo, hari n'abafata nijoro, biba ari amasaha meza cyane kuko nta kintu cyo kidistabinga. Hanyuma gutegura umutima wawe twarabibonye, imyifatire tugomba kuba dufite, tubona nuko twiga ijambo ry'Imana, ko imirongo twasomye hariya ibitubwira, noneho n'uburyo wiga ibyo wasomye, ni iki cyakoze ku mutima wawe, ni iki gitekerezo cy'ingenzi kirimo, ni iki bishatse kukubwira ku buzima bwawe, ni ibihe byemezo ushobora gufata ushingiye kuri ibyo. Ese hari itegeko ngomba kumvira, hari urugero ngomba gukurikiza, ese hari icyaha ndimo mbona muri iki ngiki ngomba kwirinda, harimo isezerano nsezeranywa and so forth. Tubona ko binabaye byiza aho bishoboka rwose muri iyi mwanya wa devotion yawe waba ufite agakaye n'agakaramu kugira ngo ibyo wumva wungutse ubyandike ku ruhande. So harimo rero ibintu byinshi cyane ugomba gukora muri devotion. Ubwo ndasoma ibyanditse aha ngaha, muragenda mubitangaho ibitekerezo. Harimo ibyanditswe bikeya bagiye bashyiraho muri iki gice. Urabona ko iyi step ni nini cyane kandi irimo ibintu birimo practical kurusha kwa kundi twagenda tudissectinga muri scriptures. So of course icyambere muri uyu mwanya wa devotion ni ugusenga. Gusenga birumvikana ko ari ikintu cyambere umuntu akora. Bishatse kuvuga ikirere, bishatse kuvuga ngo mu gihe urimo gusenga, ndagenda mvanga translations kubera ko bagiye batranslatinga nyine bavana mu cyongereza bashyira mu kinyarwanda kugira ngo tutagira akantu dutakaza. So mu gusenga kwawe rero muri wa mwanya wa devotion cyangwa se wo kwihererana n'Imana, ni byiza ko usenga ariko nanone uri faringa cyangwa se usengera muri context y'ijambo wize. Usengera muri context y'ijambo wize. Ni byiza cyane gusenga amasengesho ari biblique. Ko rero iyo usenga gutyo urimo urasenga mu kuri. Avuga ngo respond to God telling him about your reaction to the passage. Ni byiza gusenga usa naho usubiza Imana ku byo wumva wasomye wafashe muri ntuze muri iyo chapitre umaze gusoma. Cya kabiri, mu gusenga kwawe neza Imana mu gusakuza. Mu byo muri iryo sengesho ryawe rero naryo riciyemo utundi duce batubwira hano dushobora gukora. Baravuga ngo isengesho ryawe rikwiye kuba ririmo ibintu bikurikira. Avuze ngo kwihana ibyo usanze bidakwiriye mu buzima bwawe. Ni ukuvuga iyo usomye ijambo ry'Imana ukumva hari ikintu ubona wanyuranyijeho cyangwa icyo umwuka wera akubwiye ukwiriye kwatura, ni byiza kucyatura kugira ngo umutima wawe uvanweho guilt conscious. Noneho ubwo nicyo mbonye aha ngaha bavuze. Icya kabiri, kuramya Imana no kuyihimbaza. Mu Gifaransa ndabona bitandukanye, bamwe mu Cyongereza no mu Kinyarwanda ndabona bitandukanye. Hamwe babanjije adoration and praise. Uramya Imana kushingiye ku byo kuwo iriwe Imana, noneho no ku byo yagukoreye mu buzima bwawe. Bavuga ngo gusoma Zaburi bishobora kugufasha kwandishisha cyangwa se kungura cyane mu bijyanye n'uburyo usenga uramya Imana. Icya kabiri cyo bakigize confession. Sintekereza ko bikurikiranye muri iyi order, ntekereza ko cyingize ariko byose bigomba kuba birimo. Iyo umaze kumenya ko hari ibintu runaka ijambo ry'Imana rikubwiye wifuza guhindura mu buzima bwawe, twabibonye bishize,
ni byiza ko ubyatura. Confession rero no mu Kinyarwanda babyise kwihana. Byose dukunda kubyitiranya, ariko ubundi confession no kwihana ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko icyo Bibiri tubwira nyine twe twamaze gukizwa kwakira Yesu tugomba gukora ni ukwatura, nta guhora wihana buri munsi. Muri iyo sanse ushobora kubyita kwihana, nabyo ni sanse gusa ya language, niba tubyumva neza ko repentance and confession ari ibintu bibiri bitandukanye. Iyo umenye ko uri umunyabyaha, ijambo ry'Imana rivuga ko uri umunyabyaha, urayihana, hanyuma ukizera Yesu Kristo ukaba urakijijwe. Muri uko gukizwa kwawe mu mibereho yawe umunsi ku munsi, ushobora gucumura, ushobora gutera umwuka wera agahinda, ushobora gukora icyo Imana idashaka cyangwa se ntukore icyo Imana ikubwira. Ibyo bintu rero birakurya mu mutima, kubera ko bituma umutima wawe ugira guilty conscience, sinzi ko nabisobanura, ni umutima nama ugushinja, ugucira urubanza. Icyo gihe rero you have to confess it, hanyuma amaraso ukizera ko amaraso ya Yesu Kristo akweza akagutunganya, nk'uko twabibonye muri Yohana igice cya 2:9, ibyo twabyize muri ntambwe ya 3. Nari mbivuzeho gatoya kuko kubera translation ya confession no kwihana. Ikindi ni ugushimira Imana ku byo yaguhaye, nabyo twabivuze hariya. Noneho ikindi nanone ni ugusengera ibyo ukeneye, ndetse no gukora intercession, personal needs and needs of others. Kandi ibintu ari cyo dusimbutse mu Kinyarwanda, sengera ibyifuzo byawe uko bikurikirana ukurikije uko wabishyize ku rutonde. So ibi nibyo batubwiye by'ingenzi. Ndabona ari utuntu nka dutanu dukwiriye kuba turi mu kuramya, bambe mu isengesho ryawe muri wa mwanya wo kwihererana n'Imana. Hari ibyo ubonye bidakwiriye kubyatura, kuramya Imana, no kwisingiza ku wiriwe, ku byagukoreye, ushimira Imana ku byaguhaye, ndetse n'ibyifuzo byawe. Ndumva twarabirebye ubushize ko mu gihe ufite ikiguhangayikishije, Bibiliya irakubwira ngo ntugahagarike umutima, ntugahangayike, ahubwo byose ubibwira Imana. Mumenyeshe Imana ibyo mukeneye mu buryo bwo kuyisaba, mwishime, muyinginge. Twabonye ko hari ababyitanga amoko 3 yo gusenga, ariko I don't think ari necessary ko ari amoko 3, ahubwo nuko nyine iyo dusenga turashimira, tukinginga, ibintu byose biri mu mitima yacu tukabishyira Imana. Ntago ari uko necessary rizabidusubiza, ariko bya jambo twabonye mu Bafilipi 4:6 nuko icyo bidufasha ari uko amahoro y'Imana arindira imitima yacu n'ibyifuzo n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu. Nta muntu ushobora kwiheba, nta muntu ushobora kugira depression kubera ikibazo runaka, kuko Imana yatubwiye ngo ibyo bintu rwose tugomba kwividura tukabishyira Imana. So aha rero sinzi niba hari umuntu ufite icyo yumva atekereza kindi ashaka kudusharinga kuri iyi point. Ntago mbona bashyizeho ibyanditswe, ariko ngira ngo ni nka samari biri muri za ngingo zo hejuru. Ngo nari naje kano gace ko gusenga. Hari ikibazo, hari igitekerezo, hari icyo umuntu yumva yifuza kuvuga? Nta na kimwe? Okay, dukomeze. Twakomeza ku ruhande rwanjye. Okay, so ubwo numva twavuga ko twemeranya n'ibyo bano bantu muri no mfashanyigisho bashyizemo, kandi ubwo bikaba biri clear nk'uko tubitekereza. Mu mwanya wo gusenga bashyizeho noneho kuririmba. Bavuze ngo kuririmba bigufasha kwinjira mu mwuka wo kuramya, ngo uririmbe indirimbo kenshi umunsi wose, atari mu gihe cy'umwiherero gusa, cyo kwirana n'Imana gusa, n'ikindi gihe cyose. Abefeso 5:19. Ushobora no kuririmba uvugiriza niba ubihisemo. Ntabwo mbiboye ko tusome ko turebe ko biri mu byanditswe byera, ngo music lifts your spirit and helps create an atmosphere of worship. Bigufasha kurema ikirere cyo kuramya, kuko nabyumva aha ngaha. Ushobora gutega amatwi indirimbo, ushobora kuririmba yaba mu munsi cyangwa se muri cya gihe cya devotion. Noneho rero twasoma Abefeso 5:19, niba hari umuntu ufite Bibiliya hafi yahadusomera.
wahasoma nako. Hari umuntu ufite Bibiliya dusomere mu Efeso 5:19? ndimo ndagerageza kuhashaka ndayifite. Okay. Abefeso 5:19. 5:19. Yesu ashimwe. Aravuga ngo anyibazwe Okay, so umuntu ari nzi ko utarahabona. mubwirane zaburi n'indirimbo z'ibisingizo n'izahimbwe zikomoka kuri Mwuka, muririmbire Nyagasani kandi mumucurangire mubikuye ku mutima. Igihe cyose mujye mushimira Imana Data ibintu byose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Niyo Bibiliya urimo gusoma? Niyihera nta nubwo ari iyande n'iy'umugabo wanjye ariko Nta kibazo ndavugaga. za Bible z'abantu. Okay. Narimo mvuga version kugira ngo niba hari versions zitandukanye zose twazisoma nta n'ikibazo. Ni na byiza dukunda gukora kugira ngo ducapturing meaning kubera ko Bibiliya zose dufite ni translations. Ntabwo ndi kubona version niyibona ndayibabwira ariko ntabwo ndi kuyibona. Nta kibazo. Reka ndabona mfite yera hano uvuga ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira Umwami wacu mu mitima yacu. So avugaga rero hano harimo barataye reference yuko baraduhaye reference ku bijyanye no kuririmba mu gihe cyo kwihererana n'Imana cyangwa se mu gihe cyo gusenga kwacu, ko ni byiza nanone no gushyiramo indirimbo ko zidufasha creating atmosphere ya worship. Simva niba nicyo mufite tubivugaho ahangaha, niba ntacyo turakomeza ku bindi. Ikindi bavuzeho ubwo cya gatatu tumaze kureba gusenga, kuririmba. Cya gatatu shyira mu bikorwa ibyo wize. Ngo mu Cyongereza babyite put what you have learned into practice. Ibyo wize bishyire mu bikorwa. Baduhaye icyanditswe cyo muri Yakobo igice cya 1 umurongo wa 22. Yakobo igice cya 1 umurongo wa 22 ndumva wakongera ukadusomerayo nanone. James 1:22. Wasubiramo umurongo? Yakobo igice cya 1 umurongo wa 22. Avuga ngo ntimukishuke ngo mupfe kumva ijambo ry'Imana gusa, ahubwo mujye mukora icyo ribabwira, kuko uwumva iryo jambo ntarikurikize yagereranywa n'umuntu wirebera mu ndorerwamo nyuma akagenda agahita yibagirwa uko asa. Ongera dusubiriremo. Ntimukishuke ngo mupfe kumva ijambo ry'Imana gusa, ahubwo mujye mukora icyo ribabwira, kuko uwumva iryo jambo ntarikurikize yagereranywa n'umuntu wirebera mu ndorerwamo nyuma akagenda agahita yibagirwa uko asa. Amen. Mujye mukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka. Ngo hano barimo batubwira rero ko navuze ngo Yakobo rimwe atugira inama yo kuba bakora iby'ijambo aho kuba baryumva gusa. Gusoma Bibiliya ibyo usoma utabikurikiza mu mibereho yawe
bisa no kwirebera mu ndorerwamo tukigendera tutihanaguye imyanda ya ndorerwamo yatweretse. Ntacyo bimaze gusoma Bibiliya tutiteguye gukurikiza icyo ituyigisha. Ni nacyo hano babivuze mu Cyongereza, ndabona ari kimwe. Sinzi niba aricyo mufite cyo kuvugaho aha ngaha, bavuga ngo ibi ntabwo bishatse kuvuga ko mu Cyongereza niko bongeraho, mu gihe wumva uri kure y'Imana mu mutima wawe ntibivuze ko utagomba gusoma Bibiliya, ahubwo ugomba kurushaho kuyisoma ugasaba n'Imana kugira ngo ihindure umutima wawe, ntureke kugira ngo abanzi bawe mu buryo bw'umwuka bakomeze bagutandukanye n'ijambo ry'Imana. Tugeze rero ku kindi kijyanye na meditate and memorize, gutekereza ku ijambo ry'Imana ndetse no kugerageza gufata mu mutwe ibyanditswe. Hari tips bagenda baduha aha ngaha. Kagakaye twavugaga umuntu aba afite n'ikaramu, avuze ngo copy a verse from the passage you read into a piece of paper or in a notebook so you can meditate on it during the day. Ni inama batwereka, guidelines nziza zadufasha. Ushobora gufata umurongo runaka wumva wakoze ku mutima wawe ukawandika muri kagakaye cyangwa ku rupapuro ku ruhande, hanyuma ugakomeza kuwutekerezaho buri munsi. Ushobora kugerageza kuwufata mu mutwe muri ubu buryo. Avuze ngo Imana igufasha kunesha icyaha, resist sin. Ngira ngo hari umurongo twasomye muri Zaburi y'119 uvuga ngo nabikiye ijambo rya mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Sinibuka no muri step ya 6. So ibi rero nibyo abateguye iyi mfashanyigisho batekereje nyuma yo kwiga iyi step ya 9 y'umwanya wa devotions n'ibyanditswe, bagerageza ku designinga guideline ishobora kudufasha. Hari utuntu banditse hano muri mu mfuruka ibumoso, avuga ngo noneho practical guidelines, practical suggestions. Cya mbere, fata umwanya uhagije wo kwihererana n'Imana utihuta. Umwanya wawe wo kwihererana n'Imana uha agaciro kandi ugerageze kudasiba, no mu gihe usibye ntucike intege, ariko umunsi ukurikira ntusibe. Gerageza gusoma byibuze igice ku munsi. Hari ubwo biba byiza gusoma bike kugira ngo ubone uko ubyiga neza, hari n'ubwo uzakenera gusoma byinshi cyane ko na chapitre zo zitangana. Shyira ibimenyetso muri Bibiliya yawe, uca imirongo munsi y'ibyanditswe kugira ngo uze kubibona byoroshye. Ntabwo ari igitabo dutinya ngo kubera ko ari igitabo gitagatifu ntushobora kucyandikamo, oya. Gerageza guhindura imirongo y'ingenzi mu magambo yawe kugira ngo uyumve. Iyo ni paraphrase. Bibaye bigoye kubona ahatuje, gerageza gusoma cyangwa gusenga mu ijwi rihanitse cyangwa usenge uhagaze. Ntabwo ari byiza mu mwanya wo kwirana n'Imana yawe kuryama ku buriri, ushobora gusinzira. Saba Imana igushoboze gutekereza, kumedita kuri uwo mwiherero. Iyo devotion fatika yo wandikemo ibyo ukuye mu kwiga Bibiliya kwawe, mu gusengera ibyifuzo byawe n'ibindi. So izi zose ni practicals baduhaye uyu munsi. Ndabona tutagiye mu byanditswe, ariko twagira ngo dusoze nyine iyi chapitre. So hano rero ni summary y'ibyo batubwiye. Tegura umutima wawe, twabibonye ejo. Kwiga Bibiliya, ihane icyaha cyawe isuzume, saba gusobanukirwa mu kwiga Bibiliya harimo n'iki cyagukoze ku mutima cyane, ni igihe igitekerezo cy'ingenzi wasomye muri iyi chapitre, ni iki bivuze ku buzima bwawe. Cya gatatu, senga, vugana n'Imana ku byo umaze gusoma, ramya Imana kwiri kuwo iriwe, shima Imana ibyo yakoze, saba Imana ukoresheje ibyifuzo byawe n'ibyo usengera abantu. Intercession ni gusengera abandi bantu cyangwa itorero cyangwa igihugu n'ibindi. Kane, ririmbira Imana ibihimbano by'umwuka n'indirimbo. Shyira mu bikorwa ibyo wize, ni icyo uri bukore uyu munsi kugira ngo mu byo wize bihindure ubuzima bwawe. Ikindi, meditation, no kugerageza gufata mu mutwe imirongo y'ingenzi. Ukurikije ibyo usomye, hitamo umurongo uri butekerezeho kandi ukawufata mu mutwe, uwandika ku gapapuro cyangwa mu ikaye cyangwa ku gapapuro gafite 3.5 ni nka 1/8 hari cy'urupapuro ushobora kujyana ahantu hose muri uwo munsi. Thank you. Ubwo iyi ntambwe ya 8 ku bijyanye n'ibikubiye mu mfashanyigisho turayirangije. Ibisigaye rero, hano umuntu ushaka gusharinga, hari ikibazo, hari igitekerezo, then twabiganiraho, yaba ari muri ibyo twize muri iyi step yose ya 9 cyangwa se ku byo tubonye uyu munsi. Hari abantu turi kumwe?
cyangwa connection yacitse? abantu turahari. Okay. Hari umuntu ufite igitekerezo cyangwa ikibazo kuri ibi ngibi byose tumaze kubona? Yesu ashimwe. Amen. Imbazo. Yves yaradusabye ko twagira icyo dusharinga kuri iyi ntambwe ya 8. Njye intambwe ya 8 iyo nyigezeho mbona ahantu hakomeye cyane ko banabishushanyije kuri kubashanga hari hejuru. Avuga ngo here I am Lord, ready for your appointment. So ibibazo bya mbere bitatu twabajijwe, bimwe twasubije, nafashe mu mutwe cyane ibisubizo kuko nanabyanditse. Yego, oya yego. Is it important to read the Bible and pray every day? Yego. We should always try to read many chapters of the Bible each day. Oya. God wants to transform us day by day through his word. Yego. Yamfashe muri iyi nyigisho uburyo twagiye twigamo uburyo bwacu bwo kwegera Imana, gusabana n'Imana, kumva icyo Imana itubwira, ndetse no gushirika ubwoba, tugashirika ubwoba tukegera Imana. So mpita nibaza ikibazo kimwe rero gikomeye, ngo uriya muntu uri mu mfuruka ibumoso hejuru wandikaga ngo ndi hano Mana, niteguye kunyohereza mu butumwa bwawe, bihita bimpa isura yo kwibaza niba aho ndi igihe icyo ari cyo cyose ndi standby ko Imana yahita inyohereza, bigatuma bikansunikira gushaka Imana cyane no guhora niteguye kugira ngo inyohereje bashe kuma ubushobozi bwo kuhaba no kurwana urwo rugamba. Imana iduhaye umugisha. Amen. Urakoze cyane Ben. Sinzi n'undi muntu ufite igitekerezo cyangwa ikibazo kuri iyi step ya 8 ko turi hano kugira ngo dusharinge, tunungurane. Cyane niba hari umuntu ufite ikindi kintu atekereza cyangwa se ku byo twize uyu munsi no ku wa gatatu no ku wa mbere, you can share. Shyiraho mikoro yawe hanyuma twungurane ibitekerezo. Sinzi niba abantu bari mu kugerageza gukuraho mikoro bikanga kubera ko ntihari mu kuvuga. Reka dusabe ngo binanze wazamura ikiganza. Uzamura ikiganza ukanda ku izina ryawe kuri list of participants. Hari ahantu hari raise hand. Uzamuye ikiganza twagufasha kureba uburyo twakora unmute ukavuga. Kandi nabyo bidakunze wakwandika kuri chat ikurikira participants share screen, hari chat ukandika nabwo tukamenya igitekerezo ko kimeze. Uko mwakomeje guceceka, uyoboye gahunda afite impungenge ko mudahari. Ese yanditse ngo turahari rwose. Yamwanzura ko ari Ernest ntabwo ahari. Ernest na Ndera bajya bakunda. Ernest na Ndera bahari na Martin. Na Martin ntaho hari. Na mudamu muturanye aho ngaho. Na Karim. Kanze mushake nongeye musaba. Ibibazo byo hejuru twatangiye twibaza bikubiye muri iyi ntambwe nk'uko Ben yabivuze, ndumva ko twari twabisubije mbere, ariko n'uyu munsi twabisubiza kugira ngo imbogamizi zari zabayemo z'ibibazo bitandukanye zari z'abantu batubwira ngo kuri uyu murongo
ngo ko bavuga igitabo cy'amategeko ngo kandi tukaba tutari mu mategeko, ngo mbese ibintu byo muri Yosuwa kubera iki tugomba kubifata mu mutwe kandi atari iby'isezerano rishyashya. Tubisa n'ababidisikitaho gatoya, tuvuga yuko atari ibintu byangombwa cyane ko twakomeza hanyuma tukazabidisikitaho igihe byaba bishobotse ko tubona akanya. Ariko mu byo twari twafuza, ni fortunately Ernest wari wabajije ntago ahari na Karine. Liliose yabajije ngo yibazaga niba iyo mfashanyigisho twari dusharinga. Twayisharinga, nkunda kwishyira hano hirya muri chat iburyo bwacu, ahantu handitse munsi ya chat umuntu ashobora ntaho tubishyirira upload file. Reka nze mbishyireho, nayo nyikomeje kuri icyo kibazo bari babajije ubushize, noneho ntitwagisubiza. Reka twaragisubije ariko numvaga bavuga ko batemeranya n'ibyo twari twavuze. Twari twabonye ko nyine nubwo biri mu gice cya Bibiliya bise isezerano rya kera, twabonye yuko mu by'ukuri isezerano rya kera atari ibitabo bya Bibiliya nk'uko tubibona kuva mu itangiriro kugeza muri Malaki, ahubwo ko mu by'ukuri iyo tuvuga amasezerano abiri, isezerano rya mbere n'isezerano rishya, bwa mbere tuba tureba isezerano Imana yagiranye na Aburahamu ku rubyaro rwe arirwo bana b'Abisiraheli bavutse kuri Yakobo, rikaza kuba ratified cyangwa se rikaza gukomezwa n'imihango n'amategeko yatanzwe na Mose, n'imigenzo itandukanye ibishyigikira ibishimangira. Tukaza kubona yuko ariko iryo sezerano ubwaryo ryari nk'igishushanyo cy'ibyagombaga kuzaba byose mu isezerano rishya. Isezerano rishya tuza kubona ko nubwo ritangirira handitse Malaki, ariko mu by'ukuri ubutumwa bwiza bw'isezerano rishya buhera mu byanditswe n'abahanuzi, ko twabonye ko na ba Pawulo igihe barimo babwiriza ibi twe twita isezerano rishya ntabwo bari babifite, babwirizaga bakoresheje ibi dufite byitwa ko biri mu isezerano rya kera, kuko ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu bwatangiye kubwirizwa uhereye kera, ndetse n'isezerano ry'uko Imana izamutanga n'igitambo cye twari twavuze ko ryatanzwe mu gitabo cy'Itangiriro ibice 3:15. Umuntu amaze gukora icyaha ubwo Imana yazaga kumushaka imubaza ngo Adamu uri hehe, ije kumwishakira agasanga yagiye kwihisha, ndetse nubwo yari yatakaje ubwiza bw'Imana yari yashatse uburyo we yabisimbura akoresheje ibibabi. Imana ibirebye ntiyabishima, ahubwo ihitamo gufata inyamaswa irayica, hanyuma ifata uruhu rw'iyo nyamaswa irayiriha. Cya mbere mu by'Imana yakoze, agaragara ko ntekereza ko Adamu na Eva babonye ko iyo nyamaswa, icyo gitambo cyangwa se iryo tungo ripfuye kubera ko rizize icyaha cyabo, kandi bakabona ko umwambaro bambawe ari uwo bahawe n'Imana. Ndetse Imana irangije ihe sezerano Eva, iramubwira ngo nubwo inzoka isa naho ibatsinze, ikaba ibaye umutware wanyu mu bijyanye no kuyumvira, ndetse umuntu akaba atandukanijwe n'Imana, ariko ko finaroma umugore azabona urubyaro, kandi ko urwo rubyaro ruzajanjagura iyo nzoka. Mu byahishe batubwira ko yari Satani umutwe, izajanjagura iyo nzoka umutwe. Hanyuma tukabona mu Bagalatiya ibice 4:4 aho batubwira ko Yesu Kristo ari rwo rubyaro rw'umugore rwari rwarahanuwe, bavuga ngo Yesu Kristo wavutse abyawe n'umugore. So tukabona rero ko mu by'ukuri ntabwo twavuga ko isezerano rishya ari ibi bitabo tubona bitangirira muri Matayo, ahubwo no mu byanditswe bya kera tubona ko mu by'ukuri isezerano rishya ryagiye ryandikwa rihanurwa. Ndetse twabonye n'ibindi byanditswe bitandukanye, aho Yesu yagiye avuga ngo ibyanditswe kuri njyewe muri Mose no muri Zaburi no mu bahanuzi, arifaringa ku isezerano rya kera ko byose byanditswe bimuvugaho,
ntabwo rero twajya dusiye gusoma Bibiliya ngo tuvuge ngo iki gitabo kiri mu isezerano rya kera, twebwe turi mu isezerano rishyashya, ntabwo twarisoma. Oya, icyakoze koko hari ibijyanye n'isezerano rya kera tutasoma ngo dukurikize, usibye ko byagira ibindi bitwigisha, ariko bitari kutubwira ngo ni imibereho yacu y'uyu munsi dukwiriye kwigana ibyo ngibyo. Ariko ubuhanuzi bw'isezerano rishya Imana izagirana n'ubwoko bwayo, kandi muri iryo sezerano rishyashya Imana rero avuze ko noneho n'abanyamahanga nabo bazitwa ubwoko, aho batitiriwe ubwoko aribo bazitirirwa ubwoko, kandi ko n'abanyamahanga nabo bazahabwa agakiza muri iryo sezerano. Iryo sezerano tuza kubona ko ryabaye ratified noneho ryo n'amaraso ya Yesu Kristo ubwo yabambwaga ku musaraba. Hanyuma mbere y'uko abambwa yari yamaze kubwira abigishwa be ko amaraso ye agiye kumeneka ku bw'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka ryose. Kuri iryo sezerano niho duhindukira ubwoko. So nubwo ryashyizwe mu bikorwa muri ibi bihe twita ko ari iby'isezerano rishya, ariko ibyanditswe byera birarihamya uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. Ndetse ntabwo rero twavuga ngo ntabwo turi bufate iki cyanditswe mu mutwe, ahubwo tugomba gusoma ibi byanditswe bya kera mu ndorerwamo y'isezerano rya kera. Niba Yosuwa Imana yaramubwiye ngo ibyanditswe muri iki gitabo cy'amategeko, ni uko muri icyo gihe bari bafite Tora gusa. Tora ni igitabo ni ibyanditswe na Mose. Mose yanditse nk'uko amateka bitubwira igitabo cyo kuva mu itangiriro kugeza mu gutegeka kwa kabiri. Biriya bitabo 5 nibyo Abisirayeli bita ibitabo by'amategeko byanditswe na Mose, nibyo biri faringaho nk'ibyanditswe na Mose cyangwa amategeko ya Mose. Ibyo nibyo byari bihari, ariko muri sanse noneho y'isezerano rishya twavuga ko iki cyanditswe twarimo dufata mu mutwe kivuga ngo ibiri muri iki gitabo cy'ibyanditswe byera, cyangwa se muri Bibiliya muri rusange, cyangwa se iri jambo ryanjye ntukarekuriramisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe zose ukabashishwa byose. Iyo niyo interpretation cyangwa se nicyo gisobanuro gikwiriye umuntu ubisoma muri uyu munsi uko yabyumva. Ariko ntabwo bisobanuye yuko utazasoma igitabo cya Yosuwa, utazasoma Abami, utazasoma Abalewi n'ibindi, kuko ibyo ngibyo ari byo bihamya ibyo tubona mu isezerano rya kera, nubwo ibyinshi bivuga mu buryo bw'ibishushanyo. So icyo kintu ntabwo twe twakifasheho icyemezo, marigere ko abantu bari babigezeho imbogamizi z'uko turimo dukoresha ibyanditswe byo mu isezerano rya kera badahari. Ariko kubera ko iyi ntuze iba shared, iyi video kuri YouTube, ntekereza ko igihe bari buze kubirebaho bari buze kumva basubijwe. Ndumva ari cyo kintu twari tutarabayeho conclusive. Hari undi muntu ufite icyo akivugaho cyangwa ikibazo cyangwa igitekerezo nawe yakivuga. Hari we twese turabyemeranya gutyo cyangwa turabyumva gutyo? Yesu ashimwe. Amen. Yenda njemo vuba, ntabwo numvise ikibazo neza, ariko ngendeye ku bisobanuro utanze, ikibazo cyari kwibaza ngo kubera iki avuga ko tugomba kwiga ayo mategeko kandi tutari mu mategeko. Rero nagiriwe ubuntu bwo kwigaho Bible study cyangwa se inyigisho z'ibanze, ni uko ntafite ibindi byanditswe cyangwa se hafi yanjye cyangwa ku gatabo twizemo ko ijambo ry'Imana cyangwa se Bibiliya igira amazina menshi bitewe n'abantu cyangwa se urugurupe runaka cyangwa agace runaka uko babyita. Ushobora kuzasanga bamwe bakita igitabo cy'amategeko, ahandi bakita Bibiliya, ahandi bakita ijambo cyangwa se ibibwirizwa. Itegeko runaka rirengera icyo gihugu, niko n'abakristo tugira igitabo kiturengera, ni ukuvuga ikirimo ibitugenga. Nk'uko isi ihana umuntu yaciye ku itegeko runaka yirengagije amategeko y'icyo gihugu, ni nako ijuru rizahana
umukristo uzirengagiza ibyanditswe muri icyo gitabo. Niyo mpamvu akenshi bakita explication nziza nanjye ntarinzi, ariko numvise ziri fonde. Bibiliya wayiha izina ntabwo ari igice, ntabwo amategeko ari isezerano rya kera ukuremo irishya, kuko n'irishya naryo ririmo ibidutegeka n'ibidusaba n'amabwiriza. Rero tutabitandukanyije, answa Bibiliya yuzuye amategeko agenga umukristo, kandi amategeko ntabwo ahana gusa, aranarengera. Harimo amategeko aturengera, hakabamo amategeko aduhana, hakabamo na guidance. Once nafashe agatabo kanjye ndumva ari class 1 or 2 kwiga twebwe batwigisha, nzabaha izindi verses zitari no mu isezerano rya kera, rwose riri mu isezerano rishya, bitwemeza ko Bibiliya ni igitabo cy'amategeko. Murakoze. Mwakoze cyane Provi kuri clarification. Hari undi muntu ufite ikindi ashaka gusharinga cyangwa ikibazo? Neza hano mfite Yes, neza. nasomye ibyo mwadufashaje ni byinshi. Halo, Kumva komeza nta sensi yanjye kibazo. ntabwo ari nziza, ariko ndagerageza, irimo iracika buri kanya. Nta kibazo. Njyewe ndagendera ku byo wavuze no kuri ino theme wakoresheje ino munsi ya meeting with God every day, iyi step ya 8 wavuzeho. Njyewe kuri jyewe uko mbyumva, cyangwa se nkurikije experience y'igihe, urugendo rw'umukristo muri rusange, mu by'ukuri ntabwo ikibazo cyo kuvuga ngo ikintu kuki tugomba kubahiriza amategeko n'ayo mu isezerano rya kera. Yes, uko yanditse, aho yanditse, igice yanditsemo n'igihe byanditswemo ni mu isezerano rya kera, ariko mu buzima busanzwe tugendeye no kuri example duhura nazo buri munsi, itegeko ni it's one of the key pillars ziyobora isi, yaba ku kazi, yaba mu rugo, institution zose zibaho ku isi. Gukurikiza itegeko ni kimwe mu bintu by'ibanze bituma ibintu biraninga successfully, cyangwa se bikorwa rimwe na rimwe beyond ibyo twebwe dushobora kuba pleased nabyo, kuko tuvugenda ubu ngubu turi oblige kuguma mu rugo, ariko urugero rutoya gusa nko kujya ku kazi, hari ushobora kujya ku kazi akumva ko rimwe ushobora kujya mu bindi, cyangwa ukaba wicaye aho ngaho mu bindi abantu bagira ngo uri mu kazi, ariko ikintu cyonyine gituma ushobora gustikinga ku delivering ibyo usabwa ni uko uzi ko hari itegeko rishobora kuguhana, cyangwa se rishobora kuba questionable kuri we mu gihe utubahirije ibyo wasinye cyangwa se ibyo wemeye. Njyewe rero mu kubahiriza amategeko cyangwa se kugendera ku mategeko 10 y'Imana n'ayandi yose, ari naho nakomora no kuvuga ngo kumitinga with God every day. Ikintu Imana idufasha iyo duhura nayo buri munsi, iyo tuvugana nayo buri munsi, iyo dusoma iryo jambo buri munsi, nuko rigera aho ngaho rigahindura ubuzima bwacu, bikarenga ku kwitwa itegeko, ahubwo bikaba part of our lives, ku buryo bitakugora, wumva ko ari just one of my principles to read the Bible every morning, just one of my habits, gusenga. Noneho bigeraho bikanakuryohera, ntuvunwe nuko uri kubikora kubera itegeko. Kubimeditatinga buri munsi, gusoma ijambo ry'Imana buri munsi, icyo bihindura mu buzima bwacu ni ukutuvana muri ya comfort, kuko ari uburyo bwinshi ngenda mbona, nanjye nzitangaho urugero, ari ukuntu tuba mu bintu by'Imana tukabimenyera, bikagera aho ngaho, cyane cyane iyo udameditatinga ijambo ry'Imana cyangwa se nturisome buri munsi, ukabifata nk'ibisanzwe, kugeza aho ushobora no
gucumura ukoresheje n'izina ry'Imana. Ariko iyo usoma ijambo buri munsi icyo rikwibutsa ni ukukugumisha muri lane yawe cyangwa se mu murongo ugomba kugumamo, ari naho uba urimo kubaha rya tegeko utabizi, ariko ubifashijwemo n'ibyo usoma buri munsi n'uburyo Imana ikwibutsa ko kugira ngo relation yawe nayo ibe fruitful cyangwa se itere imbere uri level imwe ujya ku yindi, ni uko gusa uhora uganira nayo, uhora wumva ibyo yifuza, uhora wihatira buri munsi gusubiramo bya bintu kugira ngo bikubemo bigire impact mu buzima bwawe. Yewe rero I am against umuntu wavuga ko why would we follow the rules, why would we maybe umubare ndimo ndakoresha icyongereza, kuki dushobora gukora ibya kera, bimwe mu bya kera dushobora kubikeringa forward no mu isezerano rishya bitewe n'icyo bidufasha nk'abakristo kugira ngo bikomeze ubusabane bwacu n'Imana. na partaja nk'ijambo, hari ijambo riri muri Deuteronome, sinzi uko babivuga mu Kinyarwanda, umurongo wa 11 igice cya ndimo ndifungura mwihanganire gatoya, umurongo wa 11 igice cya 11 umurongo wa 26 kugeza kuri 28 baravuga ngo obey and you will be blessed, disobey and you will be cursed. Navuga ko kubaha bigera bikakuzanira umugisha, bigera bigakomeza ubusabane bwawe n'Imana, kandi uko kubaha niko kuba applied no mu bintu byinshi mu buzima, kugira ngo relation yawe n'umugabo wawe n'abo mukorana n'ahandi hose nuko hari agreement ugenderaho wubahiriza, hari mutual respect hagati yawe n'uwo muntu, ituma ubusabane bwanyu na relation n'imikorere yanyu igera kuri high next level. Noneho iyo bigeze ku Mana byakabaye ibindi kuri twe, byakabaye beyond uko dufata relationship zacu n'abantu. So it's only by meditating, by reading the Bible every day, by sticking to respecting God's rule, that we can remain in a reciprocal relationship with Him. This is my understanding. Murakoze. Neza, arakoze. Hari undi muntu ushaka kugira ikintu sharinga, sinzi niba twemeranya n'ibyo byavugiwe aha ngaha cyangwa hari undi muntu wumva afite ikindi gitekerezo. Turacyafite akanya gatoya. Uvuze ni neza. Yes, ni neza Gisenyi. Girene. Hari undi? So ndatekereza ko iki kibazo cyumvikanye ndetse ni step noneho tuyisoje. Niba nta muntu tuniganwa ijambo, kandi ndumva ngo n'abari babajije iki kibazo bisa naho bisobanutse, ubwo nibaza kujya kuri Google bambe kuri YouTube baraza kubona cyangwa se baraza kumva icyo twakivuzeho. Nari nagisimbutse kuko mu by'ukuri gukora discussion ku bijyanye n'isezerano rya kera n'isezerano rishyashya ubwacyo bishobora kuba iyindi subject. Twemera ko bitandukanye kandi bikwiriye gutandukanwa mu bijyanye n'ibyavuyeho mu isezerano rya kera, ariko ibyari bifite ubusobanuro bw'isezerano rishya mu isezerano rya kera, ibyo ngibyo byo turabikora kandi tukabikora noneho mu buryo twumva icyo bishatse kuvuga. Ndumva ari icyo ngicyo twari twavuze, no kwirinda kwitiranya amasezerano n'ibitabo bigize ibyanditswe byera. So rero niba nta muntu tuniganwa ijambo, twashima Imana tugasoza, hanyuma
nitumara gusoza ndabasaba mushyiraho amavidewo yanyu abantu tudaherukanye turamukanye. Dusoza rero kandebe umuntu uri nasaba Ben aze gushima Imana kubw'ino gahunda. Ejo kuwa gatandatu nk'uko twabyemeranyije tuzakomeza no ku cyumweru tuzadukora amateraniro. Muri iyi minsi tukiri mu mazu yacu dufite umwanya, tuzadukora amateraniro kuwa mbere no kuwa gatatu no kuwa gatanu no kuwa gatandatu no ku cyumweru nk'uko twabyemeranyije ubushize. Ejo rero tuzatangira iyi ntambwe ya 9 ku bijyanye n'itorero. Tukifuza ko izi steps zose zigera kuri 13 tuzaba twazirangije muri iki gihe. Steps kuva ku 8 kuzamura nk'uko mubibona zirimo practical cyane kurusha kujya muri doctrine z'ibanze zijyanye no kwizera twazize mu ma step kuva ku ya mbere kugera nko ku ya gatandatu. So izi rero nyinshi zisa naho ziri practical cyane, nubwo zose n'ubundi zigenda zishingiye ku byanditswe bijyanye n'umumaro w'itorero n'itorero n'icyo bitumarira mu buzima bwa gikristo. Ejo nibyo tuzigaho ku bijyanye n'itorero n'iby'itorero icyo ari cyo, noneho n'ibijyanye n'inshingano yacu yo kwamamaza Kristo wenda nka dimanche. Imana nidushoboza. Numva rero Ben washimira Imana tugasoza, hanyuma noneho tugasoza amateraniro yacu uyu munsi.